Uyu mugabo wikihorera yabishyize ku rundi rwego. Reba nk'ubu bamwiciye sheri we, ariko umuntu wamwiciye sheri we yamukubise ikintu ku mutwe. Icyo kintu yamukubise ku mutwe cyatumye yibagirwa burundu. Ariko mu bintu byose yibagiwe, icyo kwihorera ntikirimo. We yahise atangira kwiyandikaho, agenda muri tattoo shop bamutera amatatu, bamwandikaho ngo Kill Gajini. Umugabo waramwiciye umukunzi we yitwa Gajini, akiyandikaho ngo uzice Gajini. Mu bintu byose azibagirwa, mu bintu byose atagomba kubura mu buzima bwe bwa buri munsi, kwica uwo mugabo bigomba kuba birimo. Kugira ngo abashe kubigeraho rero, kuko aba yibagirwa buri kanya, agenda afata ifoto ya buri gikorwa cyose akoze. Nyuma y'iminota 15 aba yibagirwa, bigatuma agenda afotora ibintu byose. Akabyuka mu gitondo, ku kaguru ke haba hariho tatuwaje ngo wenda ngo numara, kuko akibyuka mu gitondo ahita abona imbere handitse ngo ambara amasogisi. Yajya kwambara amasogisi akabona ku kaguru ke handitseho ngo ntiwibagirwe kamera. Cyangwa yajya gufungura wenda kumva ashobora kwibagirwa nko kurya, nubwo ashobora kugira inzara ntabaze aho atuye. Ibintu byose aba yaragiye abyandika. Kumenya aho atuye aba ari ikibazo, aba agenda ayoboza arangije akoresha ama GPS kugira ngo amenye aho atuye, kandi aba ari ahantu yavuye mu gitondo. Ni filime nziza rero, Kagahinde bakise Gajini. Ushobora kuyireba kuri Oshakur ukenjoyinga agasobanuye. Ni igihinde cyiza. Niba ukunda biriya bihinde, cyakinwe na Amerika, ni icyamamare muramuzi. Yajya bakinira filime nyinshi, hari ibihinde byinshi twagiye dushyiraho bye, harimo nk'ibyitwa American yakinnye igihinde cyitwa Lal Singh, nacyo mwakireba. Ariko mbashishikarije kuri iki bita Gajini, cyakozwe na Rocky mu ijwi rye, niba umukunda Rocky Kimomo, agasobanuka kugira aho waba uri hose. N'ahandi wagasanga kuri Oshakur films.com. Jya muri Google wandikemo Oshakur ubashe kwenjoyinga agasobanuye. Ukomeze kugira weekend nziza n'ibihe byiza. Ciao ciao.